agucanze ukaba wabuza gako man wambwiye kwera ubwiye iki se kandi wowe wera ibyo ndi kureba sibyo uyu muhungu dore atanga inyigisho zikubiye fresh ngone Rwanda TV show 25 Rwanda TV show 25 nibi cyose birimo mwahanga dore ndabona ari kuvuga ku bintu bijyanye n'ubuzima ayungura abantu ubwenge atanga inama zikubiye Rwanda Rwanda TV show 25 kuri YouTube ni YouTube rwose nabo zahantu nirebera ibyegeranyo mw'ibyo byose amara n'irungu mu Kenya yaramaze kumwemera dore sub nayikoze like nayikoze comment share nakintu namukoreye ibyo vuze nange reka mbikore sub ngo icyo kintu uri gukora gifite YouTube sub za telefone zigezweho wowe n'uzi bwo zireba nacyo jya ufite smartphone ufite data ujya kuri YouTube kandi kamwe Rwanda TV show 25 wajya ngo ufite icyondo mu mutwe dore nuko no muntu ara dore sha ara subscribe narayike like share Rwanda TV show na comment ndagukunda cyane rero bino ndabirebera mu rugo urakoze. Ugiye kureba cya kiraya ngo ni igikobwa ariko wagorwa najya ku masese man nuko mukunda je urukundo ruhampaye ariko ngura mukunda sha ako ya mukobwa ateye nabi sha ejo cyo navuga yo kuna jene agenda zinga umunani do ngo yamase ngo yamase kwa niko kandi bagenda ngo nayo ngo umuhungu utereta umukobwa wagiye urya neza wa muhungu bamubwiye none hibaza izina ngo tasiye ako nyina rumiwe kuki mumazwa n'imitwa mutikoreye nukubereke niba umuntu yibereye mu rukundo ni urukundo nyine kwaje kuko mwikundira ariko ntafite umukunzi reka nkubwize ukuri aho kugira ngo ntirete tansi ya natafe nkubwize mukuri nagumirwa mwana nk'igiti cy'umuntu akinavu umwari wa karori niwe utagira ishami cyangwa igiti kivu ubwo ngo uratereta rero uzagenda uhagarareye ngo ufite umukunzi nawe wahe uko agenda gusa mwese n'ubundi muri kimwe ugize ngo mubwire ntabwo wigeze utereta umukobwa n'uyu n'umwe n'umwiza na rimwe reka byose ibyo utereta agiye kuba afite ikirenge kimeze nka garafeza amatwi ameze nk'ingoma za kijya uruzi rumeze nka imigikira kancangasha izu wagira ngo ni runoma y'abashumba bikanga iki byo ni kuvuga ntabwo ari byo ibyo utereta abana beza mwana umva narindire nyine abona umukobwa mwiza do wala nubona ntebe suzanga kandi nubwo uriya atasya nayo umuti akwemera amapfa ako se wa mugabo ni ukugira ngo umundekeshe koko uri kumusebya umuseje wamuhindanyije nkubwije n'ukuri wava ikiyanga wagiye utuzasaga nyimukunda mufite kujya kumomboza wowe yewe we nta kintu mvuze oho kohohere muri nyakanga wa gicucu reba nk'inzitiramo turashize yoo ubonye muretse ni nabyo ubonye nigende ndaje nzajya kumureba
Turashize noneho. Umva uri muzima? Ushakora kwirukanka nangwa kandi ko yatinze bimeze bite ko? Ni byo naga gutegereza umuntu. Niko yatinze ko kari hehe. Unitaye wasanga nzanye ibyo ngibyo ngo sheringo sheringo ati ngo yo. Che twongere. Gose ni mo nari nkumbuye cyane nari nkumbuye. Ushakora kwirukanka nangwa. Warumeze ute? Meze nabi. Hende umeze neza? Meze
Nabi nese ko nana yakubuze nategereje cyakizuba cyasamuna n'ikirangu petandano kangiro tenda pfuka neza se ngo naba na sabumbura nta kundi hangane nange na Sheri cyane wakaje soko ko beshye nange na hangane nyigaranye nabunga we twahuye bantesha umutwe yebaba we bantesheje umutwe numva ari n'ikintu cyiza kana afi bashako yego bwa membe n'ubwimana ariko se nawe wibagiwe amagambo maze kumbwira mukanya amagambo yeye gatwe cyo gukice gushaki gihora ruraza kumbwira natandukanye na Sheri se mwahuriye heka ari umuzi se umuntu utumwe nari muzi ibyo ibyo mbwira urabe mbwira ntandukanye na Sheri mama se gona papa ari bwo ni kandi kwa ngufu ndi sagaza mbaza mbwira na Sheri ndi bitabyawe aho tukwara nako ndi bitabyawe mana nahita zamani n'umuntu utu mbani gupi mbasi umuja mu bitabo ikuramo cyane ese kuga yakumbwiye ngara kuzi imana je yambiye nyine reka nkubwire ukuntu yambiye yambiye ko nyine wamuhaye umuti nyine yatinyaga nyine kwegera umudata nyine nani ndashaka uwo muti wenda wirangagize ibyo nakubwiye ari kurawumva mbwira mama ukuntu wansabyaga rero nayo izi kutananye oya nyashu urazifite izo zirahari ntari kwihanganye kwa muti hanyu nkajya nihirira ibyana mama genda bitinya mbabari unemo nawe anga nta mutu hari nta mutu ugize ute ona bavanga nta mutu hari ati ndashiri wawe nta mutu hari mva mani wigeze aha aho tugura cyangwa kugenda mani asubundi ushakura nta mutu uhari ni kwa nakunda rano inde shari wanje turare babaye urabona ubwo urabona meza asiya na tasiya nta bintu cyose ndi bwavugane nawe subundi nka uje cyahano uje kundugura kuva nina jamana nawe nta wundi mukobwa ndi jamana nawe I'm going to go to the house. Ubu se kuva avuka nitasa nawe nyine muryamanye ehe we ndebera ari urimo urakira nani tujeje ko mabox yanjye gira papa bogisa wahita gasoja gasaga ari urundi urudodo rwavuye akumunda umuntu muzima ata bogisa yari yambaye urimo urakira nani umuntu kubita itafari mu mutwe rwavuye itafari se nge mfite ubwoba ntabwo mfite ngewe urampura ye ariko ndebe niyo wagira uti